ukagaragaza ko ubabajwe nuko abantu bitwa abavantara wenda nawe uri nawe cyangwa se waranagize uruhare kurebera abantu bitwa kavukire. Yes, tujye tubwizanya ukuri ariko tujye tubwizanya ukuri. Ahangaha ni ukuvuga ngo nabibabwiye ikintu ujugunye mu isanzure anytime kirakugarukira, fin de fin, tôt ou tard. Kandi ukabona koko hari abantu bibangamiye. Yes, hari abantu bibangamiye kandi ntago byakagombye kubabangamira, kuko mu by'ukuri nta muntu wakagombye w'umunyarwanda kubera amateka iki gihugu cyanyuzemo gucyurirwa ko ari umuvantara. Siko bimeze, njye uko niko mbyumva. Niko mbyumva, wumve ko ariko mbyumva. Ntago numva ko umuntu yakagombye gucyozwa, gutotezwa, kubwirwa ijambo ribi, kugirwa undi wundi kubera aho aturutse kandi ku mateka twese tuzi. Narababwiye ngo nge muri za 1993 na 4 ntangira ibinyamakuru nakunda gusoma za Le Tribun du Peuple, za Kanguka n'iki cyitwaga Umusambi, byose ntimuzacika ikiganiro tuzaba ahakorera ku bintu bijyanye n'ibyo ngibyo, nacyo tuzakinyuramo rimwe nyimara gukusanya utubaraga neza, hari igihe buranzabicamo. Ariko nari narasobanukiwe neza kuva muri 91. Abana twiganaga bitwaga, harimo witwaga Tobi n'uwitwaga Mugabo, umwe yari wo muri SOS undi ari wo muri Croix Rouge, babajyanye nabi ngo ni ibyitso by'inkotanyi. Abana biga primaire, s'il vous plaît, isanzure iringiri risanzure iringiri ntabwo ushobora kurijugunyamo ikirayi ngo hamanuke ibuye, ntabwo bishoboka. Cyo bita loi d'attraction, la force du pesanteur ikugarurira icyo wayihaye. Ujugunyamo itunda hamanuka itunda, ujugunyamo ibuye hamanuka ibuye, byanze bikunze. Ntuzatekereze ko uzajugunyamo ibuye ngo uyitege ko azagaruka umugati. Ntibibaho, ibyo ntibibaho, ntibishoboka. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits, selon les continents, selon les pays. Abantu mwese aho muherereye, cyane cyane abumva uru rurimi, turabasuje cyane, turabayambiriye. Mvuze abumva uru rurimi mba mvuze abari mu mujyi wa Kigali, abari mu ntara zitandukanye z'igihugu, ndetse n'abari ku nkiko cyangwa se mu bihugu duhana imbibi hakurya y'inkiko. Nyine birumvikana na kure yewe, kubera ko nzi ko umunyarwanda ari ku isi hose, kugeza no mu bice bya kure byitaruye isi. Abantu bari mu Burusiya, abantu bari muri Australia, abantu bari mu birwa bitandukanye byo mu nyanja y'Abahinde, inyanja ya Pasifika, inyanja ya Atlantique. Abantu mwese niba uri umunyarwanda wumva runo rurimi, ukaba uri umurundi, ukaba uri umukongomani cyangwa se umugande, umutanzania se, barahari nabo bumva runo rurimi, wenda akaba atabasha gupfa kuruvuga ariko ibyo mvuga akabyumva, wumve ko ngusuhuje. Ndabasuje rero mwese abo tukiri kumwe hano muri ubu buzima, kandi nsuhuje n'abandi bose batakiri muri ubu buzima, baciye hano kuri ino si bakayitambukaho nk'uko natwe turimo kuyitambukaho. Birumvikana. Wambwiye ngo se niyari ndamusuhuje, arambwiye ngo se ngo biransetsa ukuntu usuhuza abantu bari hariya hakurya, ngo buriya se ngo barakumva. Ndavuga hakurya, mvuga hakurya cyangwa se mu bundi buzima nyine. Niba batananyumva reka basi mvuge, nkoresha ino mvugo ivuga kubazirikana. Reka mbazirikane, bumve ko nabo tubazirikanye, cyangwa se Imana ishobora byose yumve ko tubazirikanye, nawe unkurikiye wumve ko tubazirikanye, kandi nawe ubikore gutyo. Rwose abagiye baduhobagiza batubwira ko ari imiterekero, ntabwo ari byo namba, kuko nta nicyo binatwaye, kuko ntekereza ko nawe ntabwo wifuza gupfa ngo igihe uzaba uvuye ku isi hano uzahite wibagirana nk'utarahanyuze. Wenda ibingibi nsigaye nkunda kubyibandaho kubera gutekereza cyane ku buzima, kubera ukuntu mbona budateguza, kubera ukuntu mbona mu kanya nk'ako guhumbya umuntu ahantu yarari uhita uhayoberwa ukavuga uti, na Bibiliya bivuga ngo
aho yarari ukamubura. Umuntu ni iki? Umuntu ni ubusa, kuko mu gihe runaka aho yarari urahamushaka ukamubura, ntumubashe kumubonesha no maso. Ariko abadashaka gufunga umutwe, kandi nawe ndi mbiganira n'abantu, abadashaka gufunga umutwe biyumvisha ko byanze bikunze hari ubundi buzima tari hano tubonesha amaso y'umubiri, ariko hariho mu bitekerezo. Erega burana ushatse wanabifata gutyo ukavuga uti buriya kurimbuka no kutarimbuka nuko nyine umuntu aba asigaye mu bitekerezo, cyangwa se nuko umuntu apfa ariko akaguma mu bitekerezo by'abasigaye, akaguma mu ntekerezo zabo ntibamwibagirwe. Je niko mbibona, ntabwo mbona wenda ijuru as such cyangwa ukuzimu as such, ahubwo byose buriya tubirimo hano. Ushobora kuba mu ijuru cyangwa se ukaba mu kuzimu bitewe n'uko urimo kukwiremera wowe ubwawe. isi ba nibyo ngibyo tugiye kuganira n'undi cyane kwa kundi nyine ibiganiro bisigaye byaragabanutse bitewe n'uburyo butandukanye butaboneka, ari kamera, ari kuba bafite utundi tuntu, cyangwa se no gushyiraho ibiganiro nkabona mu by'ukuri ntago mubyitabira nk'uko byakabaye byitabirwa. Sinzi ikibura, ntabwo nzi ikibazo kibirimo, ariko tugiye kuganira ku birungo. Wenda uyu munsi ndibanda kuri linseed. Hari uwambwiye ngo nzaye mbishyira mu cyongereza, ariko ntekereza ko linseed ngo nzaye mbishyira no mu cyongereza. Linseed se mba nayivuze mu gifaransa. Cardamom ni cardamom, ni iyo mvuze turmeric, iyo mvuze curcuma bari turmeric. Hanyuma muscade ni iki harya? Noix de muscade mu cyongereza ni iki? Ariko muzajya munanyunganira namwe we. Twize dutinze, twize ikigoroba. Nitwa Mugwiza Jerry, rero iyi ni Icon TV ngiye gukurikira Ingara Creative Arts Network, aho dukora ibintu byinshi bitandukanye byibanda ku buzima muri rusange. Nta kintu na kimwe tutavugaho ubuzima. Dushaka kuvuga ubuzima bw'imyororokere, ubuzima bwo mu mutwe, ubuzima bwe kuvura ibigaragara, ubuzima bwo kuvura ibitagaragara, ibitaboneshwa amaso, tukaza muri spiritualite, tukinjira muri politike, tukaza mu buhinzi, tukaza mu kurera abana, tukavuga urubyiruko, tukavuga ababyeyi, tukavuga byinshi, turabivuga n'indwara tukazivuga, n'imiti yazo tukayivuga. Biterwa n'icyo twabyukanye, cyangwa se biterwa n'icyo umwuka yabwiye amatorero uwo munsi. Yego, iyi ni Icon TV nyine tugenda tuganiriraho ibintu bitandukanye bitewe n'igihari. Uyu munsi nimbabwira kuri linseed. Linseed ni graine de lin. Ndaza kubarebera muscade icyo ari cyo. Noix de muscade harya ni iki? J'oublie un peu. Mu cyongereza Noix de muscade. Ndayibaha ariko ndayibaha mu kanya nifata telefone, nifata iriya tablet nkareba kuri Google. Noix de muscade. Bon, irancitse, ariko wumve ko nimvuga clou de girofle ujye wumva cloves, nimvuga poivre noir ujye wumva black pepper, cardamom yo nayikubwiye. Urebye se si ibyo ngibyo uyu munsi. Nimvuga sesame noir, sesame mu cyongereza nashyize muri Google Translate, n'undi bambwira sesame, sinzi naba bisoma gutyo niba bavuga sesame, simbizi. Sesame cyangwa wenda ari abandi nageze kumva bayita simsim, abantu bo muri za Ghana, abantu bo muri Uganda, abantu bo muri bakumva barakubwiye ngo sesame ngo ni simsim. Niba bavuze sesame, niba bavuze iki? Ngo nyine naho ngaho nyine umva nawe ukacingira aho ngaho nyine nk'umuntu wagiye mu ishuri riri koko bakunda kuvuga ngo marché noir. Ni ukuvuga ngo hari amasoko abazwi, hakaba n'izo bita marché noir. Umuntu wagiye ku mashuri ariko atazwi cyane barya babivuga gute? Bavuga ko ni education informelle harya. Hako nyine handi wiyaranja nyine ukiyaranja nzajya mvuga ngo ni self made.
no nanone ntabwo uba uri self made kuko hari Imana rega byose ibikora icyangombwa ni ukuyizera ukayemerera ikakwigisha. Ibirungo rero buriya byaba byiza cyane mvuze kuri flaxseed ariyo nyine linseed, byaba byiza cyane mvuze propriete yayo ari uko yamaze kumera. Nzayibereka igira uturabo twiza cyane tw'ubururu, nzayibereka. Ahangaha uyu munsi nateguye kubereka ubundi buryo ikoreshwa butari ubwo kuyirya, donc kuyitogosa mu mazi, hanyuma ariko hano twatinze kuyigira birahora, twatinze kuyiyungurura birahora, ubundi ubiyungurura bikimara kuva ku ziko. Uyu mushongi urimo kubona gutyo ushobora kuwukoresha ibintu byinshi. Hari abawunywa bakawunywa nk'amazi nyine, nk'uko abantu benshi bajya bafata gombo nazo bakazitumbika mu mazi, zamara kuzana uno mushongi bita ngo ni ururenda, cyangwa se umuntu yakwita nka gel. Hano yananiwe kuvamo kuko byahoze byamporanye, ntabwo birimo kuvamo neza. Nisaba umwana kamutuzi dushyushye nkongeramo, ariko ureba ukuntu bimeze, uku nguku ubona nyine bimeze. Urabifata kuri ba bantu baba bashaka gukora ikigudi cyo mu mutwe. Urangiye nitwo nagiye nshyiramo, usibye ko byamaze gusaza, ariko mu kanya ndashokoje mbona biracyarimo. Uragifata rero ugashyira mu mutwe, ugenda usuka ibituta by'inyabubiri, hanyuma byamara kumuka waza kubihambura ukabona birasa neza nk'uko umuntu ajya muri salo nyine agakoresha imisatsi. Ariko nanone babandi bakunda kunyereza udusatsi tukabafataho, iyo foto nayo ndi buze kuyibereka. Hari umwana nabifashije wayunyereje neza, akagenda akaryama ku mutwe nk'uko abishaka, ntibikurye, si produit chimique, urabona ko ari ikintu kiri naturel. Hanyuma navuga ko uko kuntu nyine uba ugikoze kiri ikigudi cya gutyo, kiri organique, ntabwo kiza ntabwo ari bya bintu bizava mu nganda bikaza birimo amaproduit chimique bakabishyira mu maplastique yangiza ikirere. Ni ukuvuga ngo abantu bo mu masalon, izi mbuto nitumara kuzeza, kuko ejo twabakoreye, ariko ndumva buri buze kubibereka, ziramutse zeze zikarabasha gukwira ahantu hose, abantu bakora nk'amasalon ari naturel. Sinzi niba inangaha haba, gusa njya nyabona kuri YouTube, ukabona salon bashobora gufata umusatsi wawe wa naturel, wundi wabaye injwiri bakawucishamo bakawunyuzamo ibikoresho bituma birangira urambutse kurusha n'udefirije. Sinzi niba ibyo bintu mujya mubibona, njya mbibona ku ma YouTube. Nta produit nimwe bakoresheje, s'il vous plaît, nta produit nimwe bashyiramo. Produit zino za defrisage ntazo bashyiramo. Hano rero ni ukuvuga ngo icyo gihe wamaze kugira ako gasatsi kawe, kubemerewe produit cyangwa se kubumva nta kintu batwaye, kuko rega ntabwo twareka ibintu byose, birangira mu kigo cyo gushyiramo za gel coiffante zigenda zigafatamo bigakaragasha, ugasanga bimeze, ukumva n'umutwe uraremereye. Iyo ukoresheje iyi linseed tuba tworoshye tumeze neza. Noneho ikindi kintu nabonye gisekeje kuri iyi linseed gel, uzi ko uyikoresha ibigudi warangiza na ninjoro ugafura mu mutwe, ku munsi ukurikiyeho ugasanga bya bigudi biracyarimo, kuko ntabwo ari wa musatsi uba wazingishijwe umuriro. Umuriro nyine ni nk'ubwo umuriro wumve wenda abawuzinga bashyizeho ibigudi bagashyira muri casque, abawuzinga bakoresheje izo bita bya tongs ngo na babyliss n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ni ukuvuga ngo kino ugishyiramo, amara kugishyiramo ugafunga igituta cyawe, ninjoro wajya gukaraba mu mutwe, wajya gukaraba wakumva, cyangwa ku munsi utari wabihambura ariko da, kuko nanone iyo wabihambuye ugasukamo amazi ubona bitaye forme. Ugasukamo amazi ugakaraba nyine bisanzwe, kuko hari mpamvu mbivuze, hari abantu usanga amara, nanjye najyaga mbikora by the way, ugasanga umaze ukwezi utarafura mu mutwe, utarakoza amazi mu mutwe, umutwe ukagenda ukaremera, ugasanga ngo nyine ngo kugira ngo ibisuko bidapfa, sinzi bicyo ukwezi kugashira nta mazi urashyira mu mutwe. Ibyo bintu
mbona byateza ibibazo bitandukanye, wasanga ari naho akufene mfite zavuye, kuko rwose ubu tuvugana haba harimo nk'icyuma kirimo gusya amasaka, narabimenyereye mbana nabyo nyine. Ni umuturanyi mubi nyine ubana nawe ariko ugakora ku buryo ubundi akufene abantu bazirwaye akazi kabo ni ugucuranga imiziki, noneho ngewe nzirana nayo. radiyo bayishyira cyangwa televiziyo byatangira kuvuganye nkumva mu mutwe hameze nk'harimo intozi, nkahita mbabwira muzimye cyangwa nkashaka ahandi hantu njya nyine nkabihunga cyangwa nkagenda nkajya ahantu ku buryo nkora meditation. Njyewe urwo rusaku barimo gukora rw'indirimbo nyine kwa urabona mbana n'abajene, ku buryo urwo rusaku nge ntarwumva, nkora ku buryo ntarwumva kandi nabyo birakunda. Ntaragira meditation nyine cyabaga ari ikibazo, wasangaga turimo gushwanashwana, ariko bashobora gucurangira hano nanjye ndi hariya nkakora meditation, urusaku rwabo sindwumve. Urumva ni za tekinike nyine. Rero ino gel ushobora kuyikoresha ibigudi, ni ibigudi se, ni ukuvuga ngo ukora ibituta by'inyabubiri, noneho bya bituta washaka igihe cyose utari wabihambura ukaba wakomeza ugafura mu mutwe uko ushaka, nk'inshuro nk'ebyiri eshatu wazabihambura n'ubundi ugasanga birafashe bimeze neza. Kandi noneho ni ukuvuga ngo kwa kundi ugiye mu mvura, urabona turi mu gihe cy'imvura, ibigudi byawe biranyagiwe nta kibazo cya lensire. Ugera mu rugo urabona ukuntu bimeze, ejo akavura karantonyangiye ndi gutera intabire, ariko urabona ko nta kibazo, wagira ngo nari nafunzemo igitambaro, ariko ntabwo ari ikigudi cyakozwe na kasike, ntabwo wakigendana, ubwo wagaruka nyine ushaka ibishoboka byose ugasubira muri salo kugira ngo uze kuba ugira umusatsi ugisa neza. Izo rero ni flaxseeds cyangwa se graine de lin, ariko mwabibonye ko hano dufiteho izitwa cardamome. Izi cardamome kugira ngo zimere ntibyapfa gukunda, urakabona gutya kameze, urabona ko ni kaki. Igihe rero nagiye kuri Google kugira ngo ndebe ukuntu bazihinga, kuko ibyo mfite mu gitabo bakwereka uburyo bagemura ingemwe. Kurwana n'izi mbuto nabyo bikaza ari irindi somo ukwaryo, ngira ngo tutahawe cyane. Hanyuma mu kugenda ndeba nsanga abantu bazikoresha biba ngombwa ko bakoresha imbuto ziri mbisi, zikiri mbisi, zifite iki gishishwa kikaba ari icyatsi, bien ubona ko kikiri icyatsi. Ubwo rero nasabaga abantu bari muri diaspora, babizi ko muri inshuti zacu, uzaba afite akanya ko kuza vuba, ushobora kutubonera cardamome mbisi zabasha kwera, zabasha kumera plutôt, azadufashe nyine aziduhe, azaba tugiriye neza. Ni utuntu tungaheze nk'ubu ngubu hano uyu ni umusogwe, ni ukuvuga ngo ziri umuntu yavuga ko ari legumineuse, gutya ibintu biba ari ibinyamisogwe, reba ukuntu bimeze. Tuvuga ngo hano muri aka kantu harimo imbuto, kandi ubu iyi ntabwo ari karite ya mbere, iyi ni karite hanyuma na nyuma zazindi nyine baba babashe kutuzanira, nawe urabyumva. Ntibazababeshyerega buriya ikintu uzasanga ku isoko rya Afurika, ibi ni ibintu twanaganiraho bigafata ikindi kiganiro. Ikintu uzasanga ku isoko rya Afurika burya bari karite, ntabwo nahita mbinyinjiramo, ariko nakubwira ko ntabwo aba ari karite ya mbere, ntakubeshye. Ni nako binameze, ariko kubera ko icya mbere pouvoir d'achat yacu ibiri limite, icya kabiri nyine ubwo hari impamvu wenda ibintu biba bitari byanagira isoko ryinshi ngo bavuge bati tubibashyira ari byinshi baraza kubigura, bose barabizi. Byo byose uwitangiye kugira ibyo atanga, kugira ibyo atuzanira, biba ngombwa yuko azana nyine ibyo ari bubashe kubonera abaguzi hano, abaguzi bari bubashe kubonera ubushobozi hano. Muri kano kamwe havuyemo imbuto hafi 20 havuyemo imbuto hafi 20, ariko izi ngizi niyo wabanza ukazitumbika mu mazi, niyo wagira gute ntago zapfa kumera. Ni nako bimeze kuri runo rusenda rwa poivre noire. Urunguru nigeze nduganiraho ku rundi rubuga mfite rwa Facebook, nduganiraho n'abantu baruzi. Ni ukuvuga ngo narwo ni urusenda rubasha kumera kubera ko warubonye rukiri rubisi, rugifite ubuzima.
izi rero baba batuzaniye ziba zarumagaye barazumishije cyane mu rwego rwo kugira ngo babashe no kuzikonserva birumvikana, kugira ngo nyine zibashe kuzagera hano zidahuguse. Ye niko nabivuga, ntabwo ntekereza wenda yuko banga kuzizana ari mbisi kugira ngo tutazitera, ahubwo nuko baramutse bazizanye ari mbisi, kandi urumva ibi ngibi ni ibintu bitaza mu ndege hari ngira ngo biza mu bwato, ubwo urumva nyine zazagera hano zarahuguse bagahomba, ntabwo twabarenganya rero. Bivuze ngo undi muntu wabasha kumbonera imbuto za poivre noire ariko akaba ari bubanguke nyine, urumva akaba atari buzitindane mu nzira. Urumva indege ifata iminsi 2-3 bitewe n'aho ariho, ariko akaba zifite mu ishakoshi nubwo yagira sikare zingahe ntago yabura kunzanira. Niyo wanzanira akayiko kamwe 5 grame naba nzi ko nzagatubura, ariko nzaniye nyinshi nabyo ntabwo byaba ari bibi, bikaba ngombwa ko ngenda mpa n'abandi bantu, ku buryo usanga mu majyepfo, mu majyaruguru, burasirazuba n'uburengerazuba nibura hari buri gace karimo umuntu umwe ushobora guhinga runo rusenda rwiza cyane. Nimbabwira propriete zarwo, nimbabwira vertu, muzumirwa. Ni nako bimeze kandi kuri izi clou de girofle ni cloves, nazo ntabwo nzi niba utungutu turabo turi ahangaha wadushyira mu mazi hari icyo twatanga cyangwa se mu itaka, ntabwo nzi niba twamera ahise gahumura. Nuko uko bimeze nyine, ibi ngibi ni bya bintu ushobora gukoresha ukaba ufite protection totale ku buzima bwawe. Birumvikana ukajya ukora na check up, body check up, cyangwa se gitanga icyanya examen general y'umubiri kugira ngo urebe niba nta hantu urwaye, ukabasha kubungabunga ubuzima. Ntabwo tuzarama ngo tumare imyaka irenga 100 ariko nanone ntabwo tugomba, iyo tuzamara yose ntabwo tugomba kuyimara turi abarwayi, turi indembe. Ubundi nicyo umuntu aba arwana nacyo, guhera mu gitondo kugeza nimugoroba. Buri uzabyitegereze, ibintu byose ukora biba bigambiriye gutuma usunika iminsi urenza kuyo ufite. Niyo ugiye kwambuka umuhanda wirinda ko imodoka ikugonga, bari ukugira ngo nyine imodoka itakugonga ugapfa igihe cyawe cyari kitaragera kubera uburangare. Uko ibi bintu bishobora kuba ariho umurama wabyo, umurama wa clou de girofle. Cyakora nabonye umurama mutoya nabonye ubaho, ni umurama w'ikintu bita artemisia cyangwa armoise. Umurama wayo ni mutoya, urawureba ukagira ngo n'utuntu tw'umusenyi, noneho kugira ngo kazamere. Dore n'ibi ngibi bibanza ariwo, ntabwo ndareba neza ati kwanza uyu nguyu ariwo, ariko kugira ngo uzamere ubu ngubu bishobora kugorana bitewe. Ibirungo rero reka tubirekera aha, ngaha, ariko ubwo tubirekera aha ngaha ndangije. Mwari mumenyereye sezame y'umweru, ubundi nari ndimo kwereka abashyitsi banjye tubana kuri Facebook soya y'umukara, tsiriri, ukabona ni umukara bien. Ubu rero noneho ubwo ngiye kubereka sezame y'umukara. Bakubwira ko rero iyi sezame y'umukara aba ari nziza cyane ugereranyije na sezame y'umweru. Kimwe cyo ngo ibiririshe muri nutriment, donc iba ikungahaye ku ntungamubiri kurusha iy'umweru. Ikindi ngo niyo igira amavuta menshi ugereranyije n'iy'umweru, kuba yikamuramo amavuta. Sezame ni nziza, ntabwo nagenda nta mentioninze akantu kamwe njya numvana abantu bitwa abagorozi barambabarira babizi gutyo. Ninde babeshye yuko sezame iba nziza ngo iyo uyiriye ari mbisi? Ninde ubibabeshya ibyo bintu? Ibintu umuntu arya ari bibisi bikaba bidashobora kumuteza ikibazo ni bimwe gusa, ni ibintu byitwa imboga mbisi. Ariko sezame irimo ibiyigize nyine, ibinyabutabire biba biyigize, harimo ibijya kumera nka bimwe byo mu myumbati bita cyanure, ariko iba hari ku rugero rutoya, 0 n'ibice.
bivuze ngo sezame kuyikaranga ukayivana ukayicisha ku muriro nibyo byiza kuruta kuyirya ari mbisi. Ku bantu bashaka kuyifata nk'umuti, urabizi sezame abantu benshi bahurira nayo ku mugati gusa, twa tundi baba bakoze saupoudrage ku migati agatahira utwo ngutwo, ariko ku muntu ushaka kuyifata nk'umuti, uyifata afite ikibazo cyo kwibagirwa cyane, uyifata afite ikibazo cyo gutera akabariro bikagorana, barangiza vuba, bagira ibibazo byo kutanagira ubushake rwose, sezame niwo muti wa mbere. Ariko mbabwire ako kantu ngakureho, maze kukumvana abantu b'abagorozi benshi rwose, n'abandi nyine bacuruza, kwa benshi uzabasanga barimo gucuruza bino bintu bataranafashe umwanya ngo babyige, akakubwira ngo kugira ngo sezame ngo iba ari nziza ngo biba byiza kuyirya mbisi. Ibaze, ari sezame, ari ubunyobwa, ari soya, ari ibyo bintu byose bijyanye n'inzuzi, izo bita oleagineuses, zigira propriete zazo ziba nziza iyo uzicishije ku muriro, zikanahindura impumuro. Kwa kuntu zihindura impumuro, burya hari ibiba bikangutsemo byari bisinziriye, hari bihita bikangukamo. Ni nayo mpamvu buriya huile de sezame ahantu henshi uzayisanga, simbizi njyewe maze kubona inyinshi bayikora babanje gukaranga sezame bakabona kuyikamuramo amavuta. Ni nako bimeze ku cyitwa tahini. Tahini ndasuhuza abantu bari muri Japan cyane, ni nabo bayizi, iyo uyimubwiye ntabwo ugomba kumubwira ibintu byinshi. Tahini ni umwihariko w'Abayapani, bafata sezame bakayikaranga, bamara kuyikaranga bakayicisha mu mashini yabugenewe, washyira no muri blender, bakayikoramo umushongi umeze nka kumwe kwa beurre d'arachide cyangwa se butternut. Hanyuma bashaka kuba bongeramo n'amavuta cyangwa se wenda ntibanayongeremo. Icyo kinyiga se niko babyita ubundi ku bunyobwa, iyo wasekuye ugasekura hanyuma ugatogosa ugakora ikintu kimeze nk'igisosi ukuntu, nk'igisupu ukuntu, icyo kintu bacyita ikinyiga. Icyo kintu rero cyakozwe noneho atari ubunyobwa, kikaba cyakozwe muri sezame, bagikoresha basiga nko ku migati, ushobora kongera mu byo kurya, ushobora kongera gute. Sezame ni nziza cyane. Ubwo rero nayo iri mu byo twahinzeho ejo twateye twabibye cyangwa se twateye intabire. Ejo twateye nyine izi za flaxseed, linseed, dutera n'iyi sezame. Ikindi wenda ntagaragaje hano twateye ni turiya tudegede dutoya bita, bamwe bavuga inyungu, abandi bakavuga ibihaza, akibihaza nyango bivuga ku binini, utwo bita butternut. Ni mu Gifaransa se ni iki ahubwo butternut? Simbizi, ntabwo nzi butternut uko bayita mu Gifaransa. Ni utudegede tuba ari dutoya tungana, ushobora gufata nk'ano gutya, n'isura yako isa nk'iyambaraje, ugasanga nyine ni utuntu turi aho ngaho turyoha kuba imbere aba ari umuhondo. Imbuto zazo rero, inzuzi zazo, iyo umaze kugateka uruyuzi rw'ahantu rujugunye ruhita rumera. Na Kimihurura ndumva nari mfite izo nari mfite izo nzuzi zaraneze rwose, amadegede twayareke. Noneho iyo kakimara kwera, atari biriya byo katinze mu isoko, kaba karyoshye. Wow, uravuga uti kabisa. Niyo nyungu y'abantu b'abahinzi rero, akenshi na kenshi usanga nyine usanga abantu bavuga bati abahinzi, cyangwa se ugasanga nyine abantu bafite isura mbi ku muhinzi, ariko ugasanga mu by'ukuri burya umuhinzi agira inyungu nyinshi, usibye no kuba abasha guhinga akagurisha ibyo yahinze. Indi nyungu ya mbere ni uko abasha gufata ku musaruro, utari wajya mu modoka ngo bawucundagure, babikandagiremo, babigendemo. Hari ibintu ushaka kubona ukuntu babitegura mu isoko, ugahita ubizinukwa, ntuzongere no kubirya. Cyangwa wajya ujya kubirya ukabirya wikandagira, uvuga uti iki ni ikirenge cy'umuntu, iki gutya na gutya.
cyangwa no kumwe byiruka ku isoko ugasanga imboga zahumiye ugasanga ibintu cyangwa hari ubwo nigeze kugenda ahantu bita Kiruhura mpita mbona abagore barimo kurongera karoti mu mazi aturuka ku igaraje ahantu gutya bahita ngo iki ariho mu rubonobono Kiruhura hariya hasi gutya ugahita ubona barimo bararongamo imifungo y'imboga barimo bararongamo za karoti bajanduramo bajugunya mu bitebo bahita bazamukana mu masoko nyine hari Nyabugogo natwe tujya kugura uko bimeze nyine kuvuga ngo n'abakire abantu nzambita abakire kuko iyo ufite ubutaka bwawe kuri muri kino gihugu ukaba uhafite ubutaka bwawe bwite ukaba ufite ahantu utazimuka umuntu atazaza ngo akubwire ngo haguruka ugende ariko ugasanga urajya kurwanira seleri hariya Nyabugogo ukajya kugura imifungo ya seleri ndakureba nkabona ntabwo nabona ukuntu nkwita donc ukajya kurya seleri bashobora kuba barazishyizemo amafumbire mvaruganda 2 bashobora kuba barazisaruye mu cyumweru gishize birirwa bazitera amazi kugira ngo umuntu aguma asanga zihari uzabibwirwa nuko kudusozo twatwo uhita ubona twarashaje icya kabiri ntabwo aho bazirongeye ntabwo uzi amafumbire bakoresheje ntabwo uzi amapesticide basutsemo ntaki warangiza amafaranga yawe yose urimo gukorera wanga gufata weekend imwe ngo uhinge imboga mu gikari cyawe ukazayakusanya ukayashyira umuhinde akayarya akagukuramo impyiko imwe cyangwa akagukuramo sinzi ibiki akaguteramo indi umwijima ngaho ibiki ngaho amakanseri atandukanye amputation z'amaguru amaboko inzara zigatangira kugenda zihindana kandi wifitiye urupangu rwawe nta n'inkoko izava ku gasozi ngo ize kukonera itari iyawe nta nubwo uzamara kubitera ngo baze bakubwira bati ibyo ngibyo bikuraho ngaho ntibyemewe ariko ugasanga ufite ni ibiki mugarure ibirenge ku isi mutekereze ko ibintu byose dukora isi burani y'ibiduha wavuga uti birimo inyungu cyane nuko ndi bujye Dubai nkagaruka nkanyura na China nkagira gute washatse umuntu ukajya umuha amateka muguti ntingira hano hagire gutya na gutya na gutya na gutya na gutya ugashyiramo seleri poivro ni ibintu bike ukeneye nta nubwo ari ngombwa byinshi ugashyiraho amashu ugashyiraho spinach ziriya za blette ugashyiramo ibiti bingahe by'intoryi ugashyiramo igiti cya gombo iriya okra warangiza ukabuzi ngo nzayandya ikintu cyeze mu gikari cyane ahubwo igikari cyawe jaride yawe wayujujemo ibiti sinzi ibiki bya bougainvillier bya hibiscus nazo nibura nta nubwo ari ya hibiscus banywaho indabo ziraza hozere shwi muri mubiki yego nyine uwakoze siporo akanywa amazi menshi akasinzirira ku gihe akajya dukeya akagira gute nawe arapfa ariko ntabwo ntekereza ko twakagombye kubifata gutyo ubuzima se tubereye hano ku isi cyo tuhabereye ni ukugira ngo tububungabunge ibindi byose bisigaye umuntu abyunguka ko afite ubuzima bwiza umukire witwa Steve Jobs niwe wavuze ngo impano nziza ushobora guha abantu bawe ni ubuzima bwiza kandi igitanda gihenze ku isi ni igitanda cyo kwa muganga kuko ntushobora kubona uwo kikuryamiraho ngo wowe ujye mu byo wari usanzwe ujyamo yapfuye avuga ati yarapfuye yarashinze ntihari we washinze Microsoft ntabwo nyambivangura neza ibya Microsoft na Windows n'ibiki akumva ko ari umukire mu bintu bijyanye n'ikoranabuhanga mu gupfa kwe yishwe na kanseri ku myaka mike cyane yasubije amaso inyuma asanga igihe kinini yagiye akimara atari kumwe n'umuryango we kandi ibyo bintu byamugizeho ingaruka n'ahandi uzisanga urimo kurya amahambagazi n'ahandi uzasanga urimo kurya za quick food fast food n'ibiki bya bintu nyine bya bintu bakora bihuta vuba hanyuma ugasanga ubuzima bwawe nyine n'ubundi amafaranga wirutseho ugarutse kuya depansa urebyere gusanga ari naho ari nakisi ishaka ngira ngo
ugenda uyakorere uyuzuze amakonte ugire gutereka igihe kizagere n'ubundi uzongere uyatange en retour ureba ko bakugarurira ubuzima burimo kugukika amagara arimo kugucika. Niko guko bimeze rero. Turinde ubuzima bwacu, nta kintu twabugereranya nacyo. Buriya ni mpamvu ndimo kuvuga hano nuko nabyutse mpumeka neza. Ejo undi gripe yari inyirengeje ko amazi y'imvura urumva ni ibintu byinshi ujya kureba ugasanga ari uburyo ubuzima uba wabutwaye ku buryo iki kirere se ni iki. Narababwiye ngo iki kirere ni harimo umwuka iyo ubaye kondanse cyangwa se wikusanyije uhinduka amazi ni miruwari twireberamo. Muri kwa kwirebera muri miruwari rero icyo wanaze muri ya mazi nk'uko wirebera muri miruwari ishusho yawe akaba ari ikugarukira. Ni ukuvuga ngo igikorwa wanaze muri ya mazi cyangwa se wanaze mu kirere wanaze mu isanzure nicyo kikugarukira. Ni naho aho ngaho ngiye guhita ninjira ku makuru arimo gucaracara cyangwa se nimvuga amakuru ari gucaracara urahita umbwira uti yatambutse ryari. Ejo bundi bari umusibe ejo ubwo biba biterwa n'igihe nabashirije kujya ku ikoranabuhanga kuko nsigaye rwose ndireka nkigendera cyangwa se yasigara inafunguye ariko njye nkaba mu by'ukuri ntahari. Ubwo nabonye ikiganiro niba cyarakozwe na BTN ngo cy'ihene ngo z'umuntu uri mu Kiyovu ngo witwa Rasta ngo ziteze umutekano muke. Umusore wari urimo kuvugamo ahita avuga ngo ni bakavukire ngo banze kwimuka. Nibyo icyo kiganiro muri buze kukibona ngo ni bakavukire ngo banze kwimuka. Hari ahantu nigeze kuhatura mu minsi ishize murabizi ko ari naho nane aha ngaha ndi uyu munsi mpari naravuye muri biriya bice. Ariko bavandi byahise binyibutsa umukomisiyoneri umwe sinzi nawe yababwiye ko ndumva hari aho nabiganiriye. Byahise binyibutsa umukomisiyoneri wagiye ajya kunyereka inzu. Ndamubaza nti urugo ko ari rwiza hano hari indabo nziza ubona ariko inzu ukabona ni ya kera ariko ifite jardin nziza none urugo ngo babangujya ni byakavukire ngo byaranze kwimuka. Bahindukira mu bite kuki uvuga ngo ni byakavukire si abantu se reka ngo bingebe ngo nibyo bituma tutibonera ibiraka by'ubuyede ngo twibonera ibiraka by'ubufundi. Ukumva uburyo avuga kuri abo bantu ni uburyo bwo kumvikanisha ko kuba bari hariya biramubangamiye. Wenda sinavuga cyane kuri ibi ngibi bya Rasta n'ihene ze byo ntabwo nabitindaho cyane ndamutaza mu kuvuga muti aranamurengeye kuko ari Rasta. Ariko reka ngaruke kuri ako kantu k'uwo muhungu wavuze ngo ni bakavukire banze kwimuka. Ese ni ihame yuko kavukire byanze bikunze agomba kwimuka? Nta gahunda ihari yo kugira ngo yimuke cyangwa se atabashije kumvikana n'abamwimura cyangwa se abamwimura. Sinzi ntago ndumva neza ukuntu umuntu avuga ati ni donc kavukire agomba kwimuka. Wowe wavuye iwanyu mu ntara uza hano muri Kigali uza kuhashaka imibereho ariko urumva kugira ngo ubashe gusavayivinga muri Kigali ari uko kavukire agomba kwimuka. Ibi bintu rero biraza binjyane ku kindi kintu gisigaye kivugwa muri no minsi cy'abantu bavuga ngo abavantara. Rira jambo naryo riteye umujinya ariko reka nibwirira abantu wenda bashaka kwiyumva muri icyo kintu cyitwa abavantara kandi bakagaragaza ko kibababaje. Yego ukagaragaza ko ubabajwe nuko abantu bitwa abavantara wenda nawe uri nawe cyangwa se waranagize uruhare kurebera abantu bitwa kavukire. Tujye tubwizanya ukuri ariko tujye tubwizanya ukuri. Ahangaha ni ukuvuga ngo nabibabwiye ikintu ujugunye mu isanzure anytime kirakugarukira fin de fin to utaha. Wararebereye bavuga ngo sakavukire
za kavukire, ukumva kuvuga ngo za kavukire rwose nta nubwo ari ikintu kumva rwose, nta n'umuntu ujya unabaza undi ngo kuki ubwira abantu ko ari ba kavukire. Reka da, cyabaye nk'igitutsi. Njyewe ubwanjye ndabyibuka ndi kuri flash naracitswe mvuga ko ndi kavukire, ibintu byambayeho n'injye ubizi. Ntabwo kuri flash nyirizina ariho ibitero byaturutse, ahubwo ibitero byaturutse ku bandi bantu. Ese buryo uri kavukire? Ngabikenga amagambo muvuga ngo nabarakare. Erega imbwa yatewe amabuye cyane birangira isazi. Birangira igize ite? Birangira isazi. Kuko ushaka kuvuga uti kubera iki se abantu bakavukire bahora bameze gutyo na gutyo na gutyo na gutyo. Nyine nuko kuva kera ntago ari ibintu bya wenda hataza kugira unyumva nabi ngagire ngo ndashaka kubyegeka kuri iyi nyuma ya 94. Oya, na mbere yaho niko byari bimeze. Umuntu yavaga mu ntara ewana kaza ari asharine yumva kavukira agomba kwirandurana n'imizi. Ubwo ndasuhuza n'umuvandimwe waririmbye ngo kavukire fata utwawe muke, we nta bugome yabiririmbanye. Yashakaga kugaragaza ahubwo akababaro ka kavukire, aranakagaragaza pe. Ariko ndakubwiza ukuri, uwumvaga wese ashaka gufata furi, niba ariko babyita gufatira furi ku bantu, yazifatiraga kuri ba kavukire. None birangiye hari abantu barimo kuvuga ngo abavantara, mu gitondo abavantara, nimugoroba abavantara. Kandi ukabona koko hari abantu bibangamiye. Yes, hari abantu bibangamiye kandi ntago byakagombye kubabangamira, kuko mu by'ukuri nta muntu wakagombye w'umunyarwanda kubera amateka iki gihugu cyanyuzemo gucyurirwa ko ari umuvantara. Siko bimeze? Njye uko niko mbyumva, wumve ko ariko mbyumva. Ntago numva ko umuntu yakagombye gucyozwa, gutotezwa, kubwirwa ijambo ribi, kugirwa undi wundi kubera aho aturutse kandi ku mateka twese tuzi. Narababwiye ngo nge muri za 93 na 4 ntangira ibinyamakuru nakunda gusoma za Le Tribun du Peuple, za Kanguka cyitwaga Umusambi, byose ntuzacika ikiganiro tuzaba ahakorera ku bintu bijyanye n'ibyo ngibyo, nacyo tuzakinyuramo rimwe nimara gukusanya utubaraga neza, hari igihe buranzabicamo. Ariko nari narasobanukiwe neza kuva muri 91. Abana twiganaga bitwaga, harimo witwaga Tobi n'uwitwaga Mugabo, umwe yari wo muri SOS undi ari wo muri Croix Rouge. Babajyanye nabi ngo ni ibyitso by'inkotanyi, abana biga primaire s'il vous plaît, sibyo? Ibyo ni ibintu nabonye gutya, barabatwara nabi ngo biyanditseho ngo Kigeri 5, ngo ari ukuntu ngo bandikaga Kigeri ngo bagashyiraho V. Araba babahimbira ibintu abana mwiganaga muri primaire ngo ni ibimenyetso ngo bamenyaniraho ngo ibiki n'ibiki, ibintu biteye umujinya biri aho ngaho. Noneho uyu munsi abari bafite abatangije urugamba muri 90 baraje ko kujya cyane. En fait anga umuntu yavuga ibintu byinshi, kuko ubusanga ari amateka ahora yisubiramo. Nari ndi kuvuga ngo muri 94 jenoside irarangiye, ubutegetsi buratangiye, nyine leta y'ubumwe bw'abanyarwanda igiyeho tariki 19 z'ukwezi kwa 7 94. Ariko ntibafata umwanya ngo bahandure bene utwo tuntu, tumeze nk'udutandukanya abanyarwanda. Kubera iki? Kubera ko wenda wumva utari concerne, ko bitagushishikaje kuba umuntu yaza akabwira undi ngo kavukire, weva mu nzira ya kavukire. Urumva nta reme rinini bifite, urumva nta n'icyo binavuze cyane. Urumva oya, tujye tubwizanya ukuri, iri sanzure iringiri ntabwo ushobora kurijugunyamo ikirayi ngo hamanuke ibuye, ntabwo bishoboka.
icyo bita loi d'attraction, la force du pesanteur, ikugarurira icyo wayihaye. Ujugunyamo itunda hamanuka itunda, ujugunyamo ibuye hamanuka ibuye, byanze bikunze. Ntuzatekereze ko uzajugunyamo ibuye ngo uyitege ko azagaruka umugati. Ntibibaho, ibyo ntibibaho, ntibishoboka. Ntabwo ari ukuvuga ko nishimiye abita abandi abavantara, nabibabwiye ntabwo binshimishije na gatoya, ariko mwumve neza, wumve neza kuba byakubabaza, wumve neza akababaro uwiswe kavukire akirirwa yirukankanwa ameze nk'inyamaswa yanduza, wumva icyo bisobanuye, wumva ko gahinda. Noneho wumva ko gahinda ko kubwirwa ngo bamuze uriya ni kavukire. Ndabyibuka neza hari ahantu nagiye ku murenge, bavandi, uhinguka mu marembo y'umurenge ugira ngo bakwiteguye, kumbi bakoze, niba nabivuga gute, ni kwa kuntu tujya tuvuga inama z'abantu inama zo mu ruhame ziraba z'umuganda se, inama zivuga ku bintu runaka z'ubukangurambaga, nyuma y'inama hagaterana iyindi nama yo kukwigaho wowe ubwawe wowe bwite, bakakurimiraho amasinde yose bakayakurundaho. Ejo ikibazo cyawe watanze mu ruhame hari ukuntu abaturage bagikemuye, ariko nanone ankashete cyangwa se inyuma y'amarido hari ukundi kuntu kiri bukemurwe, cyangwa se hari ukundi kuntu kiri busobanurwe. Niba ari gitifu w'umurenge wasuye ako gace, ubwo mudugudu hari n'igihe bitwaga ba chef de zone, ubwo mutwarasi wenda ubu ngubu nibo bagezweho, ubwo babandi abashinzwe amakuru, abashinzwe ubuzima, abashinzwe umutekano, abashinzwe ibidukikije, buri muntu mbese abari abayobozi, isinzi ry'abayobozi bafite ukuntu bitoranyije, bigize ukuntu ndabivuga bakora itsinda. Iyo tsinda ryamaze kukurimiraho amasinde, umva, niyo waba uri marayika wamanutse mu ijuru, nta kintu na kimwe uzigera ukora ngo bagishime, nta kintu na kimwe uzigera ukora ngo bavuge ko reka da, ahubwo barajya hariya ibyaha byose babikurundeho. Umuntu witwa kavukire yarasafaninze muri kino gihugu, ndabivuga. Hamwe wajya gutinya no kuvuga kuri kavukire, wanabitinyuka. Hari n'abantu rwose ngenzi gutya byabaye ngombwa ko bihindura, akajya avuga uruntu rw'urukonjo rujya gusatira urukonjo rw'urugande gutyo ukuntu, agatangira kugenda cyangwa se akanimuka pe, akimuka akagenda akajya ahandi hantu, yahava akagaruka akajya mu kandi gace, yajya avuga da akavuga da, yajya avuga ra yajya avuga jya akavuga jya, kugira ngo arebe ko yabona inzira. Ibyo bintu mubyibuke neza, aho abantu bagiye bahindura urugo. Kandi si ibya none, kuko hari igihe abantu bajyaga bavuga urugoyi kugira ngo bumvikane, ukavuga igishiru kugira ngo wumvikane, kugira ngo uze kuvuga umuntu akumve, bikagusaba kuvuga ikigoyi. Cogamwa none byarimutse, birazamuka biragenda bijya noneho mu kindi gice nanone, cyangwa umuntu yigira umujepe ku ngufu akigira ndababwiye ngo ntabwo tuzakizwa no guceceka no gufata ibintu tukabirundaho uruho rw'amazi tukitambukira nkaho nta cyabaye. Wumve ko umusoro ahagarara akavuga ngo niba kavukire banze kwimuka, ntihagire n'umuhamagara ngo amubwire ati ariko biriya bintu wavuze ntabwo ari byo. Nyamara wa muntu wavuze ngo niba kavukire banze kwimuka, ntibyakubabaje uri umuyobozi, ntibyakubabaje ubifite mu nshingano, ntiwigeze uvuga uti nyamuneka ayo magambo ni mabi yo kugira ngo abantu bagirirwe irondakarere cyangwa se bagirirwe ukuntu bavangurwa mu bandi, ariko mu kanya bavuga batabavantara bwo ugahaguruka. Mujya mubyibuka, mujya mutekereza kure, ujya uvuga ngo Matayo 7:12 icyo wifuza ko abandi bagukorera, ibyo nuko ibyo mwifuza ko abandi babakorera aba ari byo mujya mubakorera namwe. Yego, icyo wifuza ko bagukorera aba ari byo ujya ubakorera nawe.
kuko ahangaha ni ukuvuga ngo ni karma nyine ibirimo gukora, ni karma ibirimo gukora rwose, irakora bien, ukanabibona rwose ko irimo gukora. Urayibona bien, ni ukuvuga ngo ni cya gikorwa kigenda kikagaruka aho cyaturutse, aho cyavuye. Nimba nabyita nyiramubande, nyiramubande eko harya mu cyongereza bahita ngo iki? Ntabwo ushobora kuvugira muri nyiramubande ngo ngo haze ntabwo bibaho. Iyo wavuze iyo nyuguti wavuze niyo igaruka, iyo nyuguti wavuze niyo igaruka. Ntabwo uzigera n'iringiri na rimwe uvuga i ngo haze u, ntabwo uzavuga a ngo haze uzavuga a hagaruke a, uvuge o hagaruke o. Ubumwe bw'abanyarwanda wenda mbivuze mbikomojeho kuko aho ngaho rega ni naho ruzingi. Ubumwe bw'abanyarwanda kugira ngo baziyumvemo umwe ni ibintu buri muntu akwiriye kongera gutekerezaho. Reka rero ku tuntu n'utundi kugira ngo kamera itatuzimana tutabirangije, ku tuntu n'utundi reka mbibwirire ku kantu mbonye mu kanya mu gitondo. Umuhanzi ukomeye cyane bamwita Lil Nas X. Uriya muhanzi amaze kubica bigacika, afite ikintu bita rwose talent. Ni byiza, afite talent, yarakunzwe. Mu minsi ishize yadukanye inkweto ngo ya shitani, icyo ni kimwe, inkweto ya shitani. Bidateye kabiri agiye gusohora album ahita agaragara twite akuriwe. Ntabwo mbakurikirana cyane, ubwo nuko umwana nawe yarabinyeretse. Hanyuma ahita agaragara twite, amaze kugaragara twite, ariko biriya byo wenda ntabwo yabitindaho cyane bitewe n'uko ni uburyo bwo kwamamaza. Niyo mpamvu uzabona umukobwa w'umunyarwandakazi adatinya gushyira ibere rye hanze bakaryita ibya bigogwe, akumva ahubwo ni nabyo byiza kugira ngo indirimbo yigire views miliyoni. Yes, ubwo ni uburyo bwo guhiga amafaranga. Uba ushaka gutwika, uvuga uti ni iki navuga kikamanura abantu bakaza kuri iyi channel yanjye nanjye nkabonaho akantu, ntize tubivuge gute. Jama rero amaze kugaragaza yuko akuriwe, album ngira ngo yarasohotse, abamutuka baramutuka ariko il s'en fout kuko baragutuka amafaranga akaza. Hanyuma rero umunsi w'ejo akora igitaramo ari kumwe n'ababikira bari guserebura. Muri make aherutse no kwiyemerera yuko ari umwe muri bariya babyamana nabo bahuje ibitsina. Icyo nacyo ntabwo ari ikibazo, ntabwo ari ikibazo. Nababwiye ngo buri muntu acunga izamu rye, udacunga izamu rye kazi yake. Icyo nacyo ntabwo ari ikibazo. Ikibazo dore ahantu kije, kuba umutinganyi byiyemerera, ufite n'imico ubigaragaza donc utabihisha, hanyuma gukorana igitaramo n'ababikira bahagarariye Imana iciraho iteka ubutinganyi, bahagarariye Imana iciraho iteka ubutinganyi. Ibyo bintu wabisobanura ute? Idini nta kintu rirabereka, ntacyo murabona, nta kintu murabona. Kandi noneho ni ukuvuga ngo usibye ko abantu benshi baba bashaka gufunga umutwe, bunshobora no kubivuga nkashwana na bamwe. Abantu bamwe baba badashaka ko binakomozwaho. Urabivugira iki? Nubivuga ubaye umunyamatiku, nubivuga urigiye muri politike, nubivuga ugiye. Ntago mbivuga nk'umuntu uri mu idini runaka ushaka kugira ngo gaturika isenyuke wenda iryo mpagaze muri. Murabizi nemera Imana, ariko ntabwo nzarebera ikibi ngo ikintu nkirebe gutya ninkita ikibi abatinganyi ntibanyumve nabi. Nuko mu by'ukuri nkurikije Bible iriho ubu ngubu batari bakura ariko bateganya ngo gukuraho, nkurikije Bible ubutinganyi
ntabwo Bibiliya ibwemera. Ababikira bari hariya nk'abantu bahagarariye umuryango w'ivugabutumwa bari mu idini katolike yakabaye itemera ubwo butinganyi, ariko byaje kumenyekana ko bamwe, apana bose, bamwe mu bihaye Imana bo muri Kiliziya Gatolika bagiye bashora abana batoya mu butinganyi bakabafata ku ngufu. Ko bavuze ngo umupadiri ngo yahaniwe cyangwa se yaciwe amande cyangwa se yahamwe n'ibyaha byo gushurashuza abana bato b'abahungu. Abana bato b'abahungu nta gitsina gore bagira igitsina gabo, ubwo aho bashyira murahumva, sibyo? Mu kandi kanya ibyo batababwira nibyo byinshi. Nibo bantu ba mbere batera inkunga filime ziriya twita iz'urukozasoni, nzita iz'urukozasoni kuko ibikorerwa mu rwiherero baragenda bakabishyira muri kamera bakabizanira isi. Ni ukuvuga ngo bakabizanira babandi b'imitima yoroshye, bikabaviramo ububata, bikababyarira kwikinisha, bikababyarira ibibazo bitandukanye, n'ubwo bunebwe, n'uko kubaho nyine warihebye, abandi bakiyahura, abandi bakishora mu ngeso mbi. Bivugwa ko bimwe mu bintu, bamwe mu mashoramari akomeye cyane y'abantu bo muri Kiliziya Gatolika akorerwa muri porunogarafi. Aho ni hamwe mu gushora mu ntwaro zirimbura isi nyine, intwaro, inganda zicura intwaro n'amasoko yo kuzicuruza n'iki n'ibindi bitandukanye. Noneho n'icyo kintu kijyanye n'ubutinganyi nacyo bakaba aribo bacyarimanta cyangwa se bakigaburira, bagipushinga, bagisunika, bagiha imbaraga. Mwumva isi yagira amahoro gute abakayaharaniye, abagatanze uwo muco mwiza, abagatanze ubwo burere bwiza, abakavuze bati ibyo aribyo byose aba bavandimwe babatinganye nubwo bimeze gutya bakaba barisanze mu mubiri utari uwabo, bakabaye bafashwa gutya na gutya na gutya, ahubwo bakaba aribo barimo kuba, donc nibo bari buriya Nasi nawe niba yiyemerera ko ari umukobwa, ubwo ahubwo noneho mu minsi mike bazanaduha n'ababikira b'abahungu. Nabyo mubyitegure ko bashaka kugira gutya akavuga ati aba ni ababikira ariko b'abahungu. Nk'uko buriya hari akabanga kihishe inyuma yo kuba buri kigo cy'abapadiri kiba kibangikanye n'ikigo cy'ababikira. Banyumve neza, ntabwo ngamije kugira ibyo nsenya cyangwa se kugira gute, ariko hari igihe bashaka kuzagira gutya kuko buriya ni ibyemezo cyangwa se ni imyanzuro iba yarafashwe na Vatican, bamaze kwiga bakareba bagasanga ibyiza nuko buri kigo cy'abapadiri, niba mbeshya ugenda urebe ikigo cy'abapadiri, nukibona ukarenga metero 500 utarabona ikigo cy'ababikira hafi aho ngaho uze nkugurire. Nuko nguko bisetinze. Ubwo rero igihe kizagera, ni ibintu mba ndimo kugenda ndeba muri, niba nabyita muri viziyo cyangwa se no gutekereza no kujya kure. Niba ubutinganyi burimo guhabwa intebe kugeza ubwo umutinganyi ajya gukorera igitaramo mu kigo cy'ababikira, banyumve neza simbirwanya komitera, ahubwo ndibaza cyane ku baba bagomba gutanga uburezi, kuko uzasanga abo babikira aribo bafite ibigo by'uburezi, uzasanga aribo bafite ibigo nderabuzima bikaze, uzasanga aribo bareberwaho gushyiramo kiriya gitambaro buri muntu wese akamubererekera, sibyo? Tubyumvikane niko bimeze. Noneho igihe kizagera bababwire bati no erega buriya tugiye gushyiraho ikigo cy'ababikira b'abahungu hafi y'ikigo cy'abapadiri b'abagabo. Nguko uko isi ikoze, nguko uko isi ikoze. Kandi ntimuzashakishiriza ahandi ngo mujye kubyibazaho, ngo mujye kugira gute. Ubwo nyine mwitegure ko ejo n'ejo bundi cyangwa se mu myaka 100, mu myaka 200 mushobora kuzajya kubona mukabona ikigo cy'ababikira b'abasore, ababikira b'abasore. Lil Nas X mu gitaramo mu kigo cy'ababikira. Mwumve ako kantu, mwihangane, mumere nka kumwe ihene irisha ibyatsi igasubira kugarura ibyo yashyize muri cya gifu kimeze nk'umufuka, ibitunganya neza, ibisubiza mu gifu, noneho kizayigaburira, kugira ngo ubwonko bwanyu ibyo bwakira mu buryo
bumeze nko kwitambukira, nugeza nimugoroba ufata umwanya wicara ahantu hamwe uvuga uti ariko bino bintu bimeze gutya nuku harya buriya bimeze bite, kandi njye bimfiteho izihe ngaruka, bifite izihe ngaruka ku rubyiruko rw'ejo hazaza, bifite izihe ngaruka ku gihugu cyanjye, bifite ese iyihe impact. bavandi sinigeze kubabwira ukuntu amadini aba avuga ngo umukobwa agakururana n'abasore. ubu ngubu uje prefere yuko umukobwa wanjye yakururana n'abasore kurusha uko namubona akururana n'abandi bakobwa, bikazarangira bigenze nk'uko nguko, sibyo? ubu uje prefere yuko umuhungu wanjye yakururana n'abakobwa kurusha uko yaba akururana n'abandi bahungu, kumbi ari ukugira ngo ubwo muraje muvuge ngo ndwanya abatinganyi. ntabwo ndwanya abatinganyi, uwabyisanzemo nyine yabyisanzemo, kandi nta kintu nta mpamvu yo kubitindaho, ni amahitamo ye. ariko abana banyu ntibazagira amahitamo atewe n'imipaka mugenda mubashyiriraho idashinga. yabura ukuntu ahura n'umuhungu nyine agahita atangira agahita ashaka umuneke, kokombure. ntabwo si ibyo byumva babitera no mu nzenya. nugera ku mukobwa wibana ngo ugasanga kokombure muri firigo, ngo uzitonde ngo kuko ngo ushobora gusanga ari umwenda hamwe wawe. ngaho ibaze, ushobora gusanga ngo ari arya umuntu muhuriye ku mukobwa bari ibiki, bari umuntu so namwita umukonkira, namwita umukeba. se umukeba ni ku bakobwa. ibaze ngo nusanga kokombure muri firigo y'umukobwa ngo ntukajye uyikoraho ngo ushobora gusanga babwiraga abakobwa ngo nusanga ngo kokombure ngo muri firigo ya mushiki wawe ngo ujye witonda ngo kuko ngo ushobora gusanga ari muramu wawe. rero abana banyu batangire kuzajya bafata kokombure, kandi bakagombye kubaho ubuzima mu by'ukuri butuma ibitsina bavukanye babikoresha icyo byaremewe. wenda reka nsoze nsubiza akabazo kamwe k'umuntu wavuze ngo none se ngo urashaka ko ngo buri mugore abyara abana bose ashoboye gute se? kandi narakubwiye ngo mu muco wacu hari harimo uburyo umuntu yirinda kubyara abana adashoboye kurera. sinakubwiye se uburyo bapfundikaga amapfundo, sinakubwiye se uburyo bagiraga n'ibintu bijyanye no konsa cyane, noneho ugasanga umubyeyi niba yabyaye none azongera gukurikiza nibura nyuma y'imyaka 3 nibwo azakurira umwana. none umuntu asigaye abyara uyu munsi, wenda ibisanza byarangira ntihacemo n'ukwezi kumwe agahita akurira umwana. biriya nabyo ni modification nyine barabamodifiye. biba biterwa n'iki se? biba biterwa n'imirire ubwayo turya. imirire turya nayo yabikora. ubundi nta muntu wapfaga gukurira umwana mbere y'imyaka nibura 2-3. kubera iki? ubu turanywa amasukari, ubu turarya amavuta, ubu urumva ni ibintu byinshi. ubu nta siporo abantu wasangaga kugira ngo abashe kurya, habayeho guhiga, habayeho guhinga, habayeho gukora imirimo itandukanye, bakanywa izo nzagwa, bakanywa ibyo mitobe, bakanywa, noneho akagira umubiri w'umwimerere. none ubu ngubu umubiri wacu ni amatoni y'amakaroni, ni amatoni y'amanoodles ziriya zanuye, ni amatoni y'amamarigarine, ni amaritiro y'amata y'inka zarishije biswi, inka bahaye igikoma, inka batekeye kawunga. ninkubwira ngo gukuramo inda bishobora guteza ikibazo, ntabwo ari uko nshyigikiye ko umugore abyara abana adashoboye kurera, ahubwo nshyigikiye ko umugore asubira ku mwimerere we, akamenya kwirinda gusama kandi atagombye kunywa imiti ya kizungu. kuko umuntu buriya barakore rwose bajya bamabarana, kuko ntabwo njya mbumva. uraza ukavuga turi murangwa po ibiki n'ibiki, none uramukura kuri na po uramushyira kuki? kutemera n'umuco nyarwanda ngo umubwire uti nyamuneka buriya byagendaga gutya na gutya na gutya na gutya. reka da, umuco nyarwanda ni shitani, ni kwa nyabingi. ntabwo ariko bimeze, ahubwo abantu. none se reka nkubaze, ubwiye umukobwa yuko agomba kwambara ingutiya akayigeza ku birenge, agafunga agatambaro k'umweru, ntazagira ahantu ahurira n'umuhungu, ariko ntabwo azi gukoresha amarebe aya ngaya izo bita zitangwa iki, nenifa tekereza ari ibyo.
amarebe ngayo mu mazi aya ngaya biriya bita ngo ni amarebe bikunda kuzana n'ururabo rwiza cyane, urarubona rurabo uriya ni umuti mwiza cyane uri anaphrodisiaque. Uriya ni umuti mwiza cyane ukoresha, ariko ubwo nyine abawuzi barawuzi, bazi uburyo uwukoresha umukobwa wawe ntagire ikibazo cyo kujya gushyuha imburagihe. Ariko nanone bikanahurirana n'uko batatindaga gushaka. Hanyuma wenda ushobora guhita umbwira ko njya mpura nabyo, hari umbwira ati none se tubwo ati ninkukoresha ati ubwo ngubwo sinzahinduka, sinzarwara intinyi burundu. Intinyi se gute? None se iyo unyweye umubirizi ukomeza kugusharirira? None se iyo unyweye urwagwa usinda ubuzima bwawe bwose? No, ni ikintu kikujya mu mubiri kigatembana n'amaraso mu gihe runaka kigashira. Nuko nguko bimeze. Iyo uriye ntabwo uhaga imyaka yose. Iyo unyweye amazi ntabwo ushira inyota imyaka yose. Ni nako izo za anaphrodisiaque zikora. Akenshi na kenshi n'ibi ngibi tugenda duha abantu kugira ngo bibafashe mu gihe cyo gutera akabariro ku bagira ubushake bukeya, abacika intege, abagira gute. Ntabwo ari ibintu agenda ngo afate aba bifasha ubuzima bwe bwose, ahubwo bisaba ngo abifate ariko anahindura imyifatire. Niba ari umusinzi abireke, niba anywa amatabi menshi atuma quelque part hari ibintu bigenda uruviri ruryama, ibitaba bigabanya, ugenda umugira inama nyine agenda agabanya, akora sevrage. Ese mbabwire gute? Nzajya mvuga ikintu wowe ukibyazemo ikindi. Kuvuga ngo gukuramo amada no kugira gute bishobora kurimbura abantu, nuko nzi neza ko ushaka gukuramo inda, iyo ngiyo akaba ari nayo wari ufite mu nda yawe yonyine. Ubwo nyine n'ibyo ngibyo ukazapfa nta wundi mwana wongeye kubyara. Hari impamvu nyinshi zibitera zishobora kubaho, sibyo ko hari aho ngo bari barimo kwiga uburyo zazajya zikurwamo mu buryo bwizewe. Ariko nge nkavuga nti kuki hatakwiga uburyo ahubwo abantu bakwirinda kuzisama, ko ari nabwo buryo bwizewe. Hari niyo ushobora kugerageza gukuramo ikaguhitana. Sibyo ngibyo ntabwo mubizi. Mba ngira ngo turinde ubuzima mu buryo bwuzuye, apana gukemura ikibazo duteza ikindi. Ese uwo muganga uzemera kujya gumya agenda ahurumuramo abantu inda, we uzamukura hehe? Rega abanyarwanda mwibuka ko turi 90% by'abakristo n'abayisilamu n'abandi bemera n'ibiki n'ibiki. Abaganga uzabona bo kuzajya azi neza uburyo umutima utangira gutera ku byumweru 14 by'umwana uri mu nda, fetus, embryon. Noneho uraje urumva atari ugutera imigeri ibiri uhagaze, urumva atari ugutera ukuguru kw'imoso n'ukuguru, ushinzwe kurinda ubuzima. Uragarutse uti ariko twanakuramo inda mu buryo bwizewe. Gute se? Gute? Kandi ubona harimo n'abantu bakuru, ubona harimo n'abantu bize, ubona harimo n'abantu rwose b'incabwenge, ukibaza bitangira biti ibintu nk'ibi ngibi, bitangira biti? Ibyo ngibyo ko ari ibintu bikorwa n'umuntu winjije utazi n'ukuntu intanga ihura n'indi. Ibyo ngibyo ko ari ibintu bishobora wenda, ibyo ni ibintu byakabaye bikorwa n'abantu bari avuga gutera, n'abantu batazi ngo ubuzima ni iki. Ariko mwibuka ko ubuzima atari aya maraso n'amagufwa n'inyama n'imisokoro n'ibiki. Ubuzima ni ikindi kintu. Mubwubahe uko byagenda kose, mwubahe ubuzima. Ndumva ako ngako ko ni nk'agaciyemo, nagira ngo nsoze wenda mari impungenge wavuze ati umugore wese agomba kubyara abana bose ashaka. Ntabwo ariko tunge mbibona. Umugore wese yabyara abana bose ashaka se kubera iki? Iminsi 11 amara muri ovulation niyo yatuma abyara abana bose ashaka. Abarokore ndabakangura barimo wa musore witwa Clement Umuhoza. Ni umu artiste mwiza cyane ujye uvuga kuri bino bintu ku mbuga nkoranyambaga. Ndagusaba kwigisha abarokore n'abarokorekazi uko umuntu yirinda kubyara abana ashoboye kurera, kandi adakoresheje imiti ya kizungu, atitabaje n'uburyo bwo kujya kuramo zimwe na zimwe, kandi nanone akabikora adafite umutima umucira urubanza. Sino mubyigisha igice, murabwira abantu ngo iyo miti murimo kunywa Imana iraje babaza ejo minja. Ntabwo ariko bimeze.
Imana iraje babaza izo mpinja, intanga se ni impinja? Ko umugore agira intanga 400, muragira ngo se umuntu abyara abana 400? Ko umugabo yasohoye rimwe hagenda amamiliyoni y'intanga, muragira ngo se zose zibyara abana? Ntabwo ari impinja. Mujye mureka ubwo bujiji, mujye mureka ubwo bujiji mushaka kugira ngo Bibiliya niba ariyo yagize cyangwa se niba yaraguye mu ntoki ze njiji ngo nibyo Imana ngo yemereye ngo yabihisha abanyabwenge ngo birekurira ngo babaswa ye. Barababeshye. Mugende murebe uko abadivantiste babigenza. Wayobeye mu badivantiste akigishwa kubyara 1 2, akigishwa kubyara bashoboye kurera. Uyu munsi ahagaze neza. Wagiye rero akajya muri bariye nabo buzura umwuka, akuzura umwuka bakayishyiramo ari muri Yesu dore nuko ukegameze uburyohe buraza, we agahita ahamagara Yesu mu buryohe. Sirivupure yego ni byiza. Yesu abashimishijwe nuko hari igikorwa kirimo gukorwa hariya cyatangijwe n'Imana, aricyo cyo kubaka urugo. Ariko quand même faut être vigilant. Nimukazanye mureka ngo amarangamutima batware. Pawulo se ntiyababwiye ngo ukennye abeho nk'ukize, n'ukiza abeho nk'ukennye? N'uwishima abeho nk'ubabara, n'ubabara yishima abeho nk'uwishima, ubabara abeho nk'uwishima. Uzi neza ko nta mugabo ugira ariko byishimire, uvuga uti ubu ngubu niko isaha yanjye ihagaze, ntabwo nshobora kwimura urushinge, nta urutari rwimuka, sibyo? Niba rero ufite n'umugabo uvuga uti urushinge rwanjye ubu ngubu ruhagaze muri couple, kandi aho ngaho muri couple maherewe umugisha, ariko uwo mugisha ntabwo ugomba kuza uhetse umuvumo. Ese uwo mugisha ugomba kuza uhetse umuvumo wo kubyara abana bo kujya kuba Marine Nyabugogo kubera iki? No, mumenye ubwenge. Ababazaniye iryo dini nta nubwo bo babyara gutyo. Never. Ababazaniye iryo dini uzabyitegereze neza, ntabwo babyara gutyo. Uzasanga byara bake. Babigenza bate? Ariko ubwo wari uzi ko hari n'uburyo ukuramo intanga zari zagezemo, ukazikuramo ntizijye guhura n'intanga ngore. Ese ugira ngo umugabo uko zigusunitsemo niko zihita zijya gusama? No, ntabwo ariko zihita zijya gusama. Ntabwo ariko intanga ngore ihita ijya kugisama. Ariyo buriya gusama bituruka ku Abanyarwanda n'abahanga. Babikwereka mu kavideo ngo intanga ngore isama intanga ngabo igahitimira, igahita nayo icika akantu kameze nk'akarizo ukuntu. Ibiriya byose umuntu wize ubuganga babizi, yarangiza akabirengaho akagenda. Hari icyuma bakoresha njya nkibona kuri za Google na za ntuza, bakagenda basunikiramo gutya bahandura nk'abari guhandura amavunja. Mukomeze muhandura amavunja, muzumirwe ngo murahandura ngo mu buryo bwizewe. Ntabwo nifatanyije namwe byo guhandura mu buryo bwizewe. Kigikeka abagore bongera bakamenya ubwenge, nubwo nanjye ntabizi cyane, ariko nureba iki kiganiro ukaba uri umuntu mukuru ukabuza uko bamanikira, uzabitwigishe tubyigisha abantu. Kumanikira umukobwa akaba hariya nta gahunda ishobora kuba hatari yabona urugo rwe. Ngo narangiza ngo idini ryaratwangije n'ukuri kw'Imana. Sinzi niba ari twangiza ku bushake, niba ari twangiza ibaza, ariko no, mureke tumenye ubwenge. Tuzakomeza kubagenda inyuma, bakomeze batere imbere, natwe turi mu mbyaro zitagira gahunda, zitagira uburezi buzima. Erega n'uburiya niyo mvuga ngo uburezi bwarapfuye, ntabwo mbleminga leta gusa, natwe twabigizemo uruhare. Byara abana ku buryo ku ishuri, mu cyumba cy'ishuri hajyamo abana 90, mu gitondo 90, nimugoroba 90. Uwo mwarimu se yaba ari umwarimu nyabaki? Kandi uburezi burahenda. Ntugire ngo iyo ndi kuvuga Montessori ntugire ngo mbanyobewe icyo bisobanuye. Ni rya shuri nyine usanga kugira ngo umwana arijyemo bigomba kuguca amafaranga utabona ubafite ari 5 cyangwa 6 cyangwa 7. Hamwe namwe tujye tunikebuka nk'abaturage, nitujya kubleminga leta twigarukeho. Tebyanya ariko ushatse wafunga tukagenda mu kiganiro kibijyanye
n'uburyo Ingara Creative Arts Network ICAN ibona ubuzima, urwego rw'ubuzima mu Rwanda. Icyo kiganiro kirahari, twarakibateguriye, ngomba kukibagezaho. Ciao ciao, reka tuzongere.